amazina yanje nitwa Biriho Ndayisenga tuye mu Rwanda mu karere ka Rubavu. Ubwo tugiye gusangira namwe ijambo ry'Imana dusanga hano mu butumwa bwiza bwa Matayo, basoma ahantu hatatu. Nasoma muri Matayo igice cya 6 n'umurongo wa 33, ndaza gukomereza n'ahandi. Matayo 6:33 haravuga ngo ahubwo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibyo byose muzabyongererwa. Amen. Reka nsome mu buhanuzi bwa Mika. Ndasoma umurongo igice cya 6 n'umurongo wa 8. Mika 6:8 haravuga ngo yewe mwana w'umuntu we, nakweretse iciza icyo ari cyo. Icyo Uwiteka gushakaho ni iki? Ni ugukora ibyo gukiranuka no gukunda kubabarira no kugendana n'Imana yawe wicisha bugufi. Reka dusoreze mu gitabo cy'Ibyahishuwe Yohana, dusoma bwa nyuma. Ibyahishuwe Yohana ni igice cya 2, ndasoma umurongo wa 10. Umurongo wa 10 mu gice cya 2 cy'Ibyahishuwe Yohana haravuga ngo tutinye ibyo ugiye kuzababazwa. Dore Satani agiye gushirisha bamwe muri mwe mu nzu y'imbohe kugira ngo mugeragezwe, kandi muzamara iminsi 10 mubabazwa. Ariko uje ukiranuka zogeze ku gupfa, nanjye nzaguha ikamba ry'ubugingo. Amen. Turashimira Imana mu ijuru duhaye umwanya mwiza kugira ngo tuganire namwe amagambo make y'Imana yashyize ku mutima uyu munsi. Twese turabizi ko turi mu bihe byo kuba mu rugo. Amateraniro yo mu nsengero yarahagaze hashize iminsi itari mike. Abantu bagiye kumara amezi 2 bateranira mu mago, ababishoboye. Abatabishoboye nyine ntibaterane, ariko byo guterana muri rusange birasanga bagize iminsi bihagaze. Nubwo tutari mu materaniro yo mu nsengero, ariko hari ijambo Pawulo yanditse aravuga ngo nubwo yo bari mu minyururu afunzwe, ariko ngo ubutumwa bwiza ntibishobora gufungwa. Nta muntu ushobora kwitwaza ngo ariko bafunze insengero ngo ntibasenga, nyamara ahantu mutari hose arasenga. Uko mwamungana kose mushobora guterana. Rero uyu mwanya kubankurikiye bari ahantu hatandukanye, ndagira ngo tuganire hejuru y'ijambo ryo gukiranukira Imana. Turifashisha imirongo mikeya dusomye hano muri Bibiliya, ariko mbere yuko tuyivugaho bukeya, ndagira ngo tubanze tuvuge kuri iri jambo ryo gukiranuka icyo ari cyo. Iyo bavuga ngo gukiranuka ni Ikinyarwanda. Mu zindi ndimi ngo mu Gifaransa babyita kuba fidèle, naho mu Giswahili baravuga ngo ni kuba mwaminifu. Iyo bavuga gukiranuka ubundi ugaragaje nko kubisesengura mu Kinyarwanda niyenda cyumvikana bukeya kitagoye kumva, umuntu yavuga ko ari ukuba ufite ubunyangamugayo mu mico yawe no mu mifatire, kuba udafite uri indakemwa mu mico no mu mifatire, cyangwa se kuba ufite ubunyangamugayo mu mico yawe no mu mifatire yawe. Umuntu udakemwa, umuntu udafite umugayo mu mico ye no mu mifatire ye, umuntu utinya umugayo cyangwa utinya guhemuka, umuntu ushobora gukora ibintu neza nk'uko bikwiriye,
uwo nguwo niwo bita umukiranutsi. Iyo tuvuga gukiranuka rero cyangwa gukiranuka tugiye kuganiraho, ubundi umuntu bamwita inyangamugayo cyangwa indakemwa, akenshi ni umuntu ugaragara imbere y'abantu afite imico myiza, abantu bamwitegereza bakabona ni umuntu utagaragarwaho cyane inenge cyangwa umugayo. Ariko ijambo ry'Imana twigisha cyane ntabwo ari ukuvuga ngo tugomba gukiranuka cyangwa se tukabinyangamugayo kugira ngo abantu nibatureba gusa badushime, kuko mu miterere cyangwa se mu miturire yacu abantu hari igihe ubaho aho uri ntiyabe hari abandi bantu bakuzi cyangwa uri wenyine. Ijambo ry'Imana ritubwira rero gukiranuka, tugomba gukiranuka abantu batureba, turi kumwe nabo, turi mu batuzi, turi mu bacu. Ariko twanava no mu bacu cyangwa se twava mu batuzi, twava ahantu tumenyereye, turi twenyine, turi hirya, nanone tugakiranuka. Ico gihe rero ntabwo tuba dukiranuka dutinye abantu cyangwa dutinya ko abantu batugaya, ariko hanini cyane tuba dutinya Imana. Hano dusomye muri Matayo, Yesu yaganiriye n'abantu ashaka kubabwira hejuru y'ijambo ryo gukiranuka. Abantu baramukurikiye umunsi umwe, abagaburira imitsima bararya barahaga, ngo buce barasura kandi baramukurikira. Noneho harababwira ati si ijambo ry'Imana mushaka, ahubwo ndagira ngo ni ya mitsima. Ababwira ijambo rikomeye cyane, abagaburira imitsima w'amanutse uva mu ijuru, umuntu wese urya afite ubugingo buhoraho. Abantu bashaka kunungunika, bavuga amagambo atari meza, bamwe baragenda, ariko aza kubabwira aya magambo maze gusoma. Arababwira ngo ntimukiganire muzarya iki cyangwa muzanywa iki cyangwa muzambara iki. Avuga ko ibyo abantu bifuza, ibyo abantu bararikira, ibyo abantu bashoramo imbaraga ni iby'akanya gato. Avuga ngo tubanze dushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, ibindi byose ngo nibwo tuzabyongerera. Iri jambo ikintu ritwigisha gikomeye, riratubwira ko tugomba gushora imbaraga zacu mu gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka. Ariko witegereje ibyo abantu dukunda gukora cyane, dukunda gushora imbaraga nyinshi mu gushaka ibyo Bibiliya yita inyongera, ibyo turya, ibyo tunywa, ibyo twambara. Bibiliya yavuze ko ibyo ngibyo tuzongererwa ku buntu, ariko twabanje kugira ubwami bw'Imana no gukiranuka muri twebwe. Ubundi umuntu w'umunyabwenge agomba gushora imbaraga ziwe mu bimufitiye akamaro kandi birambye. Ico Bibiliya itwigishije rero cyangwa idukangurira gukora, iradukangurira gushaka gukiranuka kw'Imana, akaba ariho dushora imbaraga zacu cyane nyinshi kuruta ibindi byose. Nubwo kubyumva bigoye, abantu ntabwo bapfa kubyumva gusa, ariko nico ciza, nico Bibiliya itubwiye, kandi ico Bibiliya itubwiye nico twakagombye gukora, ni nacyo twakagombye gushiraho umuti. Tubanze dushake ubwami no gukiranuka by'Imana. Gukiranuka kwacu rero kugaragarira mu bikorwa dukora mu buzima bwacu bwa buri munsi, aho turi, aho dutuye, mu byo dukora. Aho niho abantu baturebera, ariko cyane cyane ni naho n'Imana iturebera. Kandi Imana yo irenza amaso ibyo abantu bareba. Twebwe abantu turareba tukabona umuntu barakiranutse mu byo yakoze,
ariko Imana yizitambuka ikareba no mu mutima, ikareba umutima wawe wakiranutse niba ari umutima umeze gute. Ijambo ry'Imana riratubwira ko tugomba gukiranuka Imana tutabiheshejwe nuko Imana ngo turebye ngo ibone ko twakoze imirimo myiza. Oya, Imana imenya ko twayikiranukiye cyane cyane iyo ibona ko dufite umutima wizera. Mu gice cya 15 mu gitabo cy'Itangiriro, Bibiliya izivuga ngo Ibrahimu yizeye Imana. Ibrahimu yizeye Imana, Imana imubwiye ibintu bikomeye cyane. Yaramubwiye ngo azabyara umwana amaze kumusaza, kubyara bitagishobotse, ariko ngo Ibrahimu arabyizera. Ngo abyizere, Bibiliya izivuga ngo bimuhwanyiriza no gukiranuka. Ni ukuvuga ngo gukiranuka kwacu ntabwo gushingiye cyane ku mirimo dukora, ariko hanini gushingira ku kwizera Imana. Ndagira ngo wenda dufate urugero rutoya ku mugabo dusoma hano muri Bibiliya witwa Yosefu mwene Yakobo, uburyo yagiye aba umukiranutsi, kandi aba umukiranutsi mu bihe bitandukanye no mu buryo butandukanye. Ni rwo rugero cyane nshaka ko twigaho muri iri jambo ryo gukiranuka. Yosefu ni umwana wa Yakobo, ni umwana wiwe wa 11 mu bana 12 yabyaye. Yababyaye ku bagore 4, abazasoma Bibiliya barabizi. Yashatse abagore 2, sebuko bamuhana n'abajakazi biwe 2, ariko ngo ashike bose abagira abagore biwe bose barabyara. Yakobo nako Yosefu avuka ku mugore we wa kabiri witwa Raheli, kandi niwe mfura, akagira murumuna wiwe umwe. Nasomye Bibiliya nsanga Yosefu yarakiranutse ibihe byinshi bigera kuri 6. Sinzi nimba umwanya unyemerera nkabivuga bisukwa 6, ariko ndagerageza kwihuta ibihe byose tubigereho. Mu gice cya 37 umurongo wa mbere, Bibiliya zitubwira ngo mu Itangiriro ngo bene Yakobo igihe ngo wabaga bari mu gasozi bagiye mu mirimo, bakoraga ibintu by'urugomo, bagakora ibintu by'amakosa, ariko ngo batahe muhira murumuna wabo Yosefu akabarega kuri se. Kubarega kwiwe rero, kuvuga amakosa ya bene nyina, bisobanura ko we amakosa atayakoraga. Ni ukuvuga ngo yakiranukiraga se mu mirimo yo hasi iby'abantu bakora yo mu rugo. Ni ukuvuga ngo tugomba gukiranuka tukageza n'igihe dukiranuka ku mirimo mitoya yindi yo mu rugo. Abangurikiye bashobora kuba bari umwana n'abana n'abantu bakuru. Twese turabizi, hari abana bamwe baza batuma kuja kuzana nk'akantu k'ibutike bakamuheza nk'amafaranga nka 300 cyangwa 100 cyangwa 200, akanda kagura 150 cyangwa 200, agasagura irindi 100. Bamubaza ngo se amafaranga waguze nangahe, akavuga yose ko yaguze kandi azi neza ko yasigaje 100. Babyita mu Kinyarwanda kugavura, bibaho abantu benshi. Yakobo nako Yosefu mwene Yakobo icyo kintu tiyagikoraga. Iyo ise yabatumaga kuja gukora umurimo, yawukoraga kuko usabwa. Niba mutumye kuja gutanga ikintu akagitanga uko gisabwa, niba yamutumye kuja ahantu akagenda agakora kuko bisabwa, agakiranuka. Urugero rwiza cyane tugomba kwigiraho abakristo bwo kumenya gukiranuka no mutuntu dutoya. Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwira ngo umuntu mu migani, umuntu gukiranutse ku gato ngo rero ushobora no gukiranuka ku kinini. Umuntu adashoboye gukiranuka mu bintu bitoya, biragoye ko yanakiranuka ku binini. Ubwo nibwo buryo bwa mbere nasanze muri Bibiliya Yosefu yakiranutsemo. Yakiranutse mu mirimo yo mu rugo, akiri kumwe na se, ari kumwe na nyina, ari kumwe na bene nyina, ari kumwe na ba nyina, ari mu babo, ari ntacabuze, arakiranuka. Hari abantu bazashaka kunanirwa ku bintu byo gukiranuka, wenda bitewe no kuvuga ngo arashonje, arakenye, afite abuziki, akeneye iki, ibyo bigatuma tokiranuka. Ariko turaza kubigeraho mu mwanya mutoya.
nta mpamvu n'imwe umuntu ashobora kugira urwitwazo ikwiye gutuma adakirana. Ahantu hakabiri Yosefu yakiranutse mu butumwa ise yamutumyemo ni mu gice cya 37 uhereye ku murongo wa 17. Ise yamutumye kuja kureba bene Siyo bagiye mu iraro, bari bagiye ahantu twisheke mu mikumbi baragira bashaka ubwatsi, abantu baborozi barabizi. Amaze gushikayo arababura, ababuze ntiyacika intege. Tekereza ko wenda hari abantu bamwe bashobora gutumwa, yamara kubona ibyo bamutumye ntahaya bigeraho vuba akaba yocika intege akarekeraho. Yosefu agenda gushaka bene se, araza iyo bagiye ahura n'umugabo aramubaza, uwo mugabo aramubwira ati bene se n'ubushe bavuga ngo bari ahantu hitwa i Dotani, uzoje kubashakira. Akora urugendo rurerure cyane kugeza bagezeho. Iyo aza kuba umwana udakiranuka abaragarukiye mu nzira akaza akabwira se ati narababonye, cyangwa akavuga ngo narababuze bicika intege. Ariko yari ihanganye aragenda kugeza ageze aho bene se bari, nubwo batari bamufitiye umugambi mwiza. Asohoza ubutumwa, arakiranuka mu zose yamutumye. Hari umugabo w'umunyarwanda waririmbye indirimbo aravuga ngo burya umugabo umusohoza ubutumwa wamutumye. Yagarukira mu nzira akavuga ngo narababuze, nihenda ntakise baramutwaye. Iyo aje kumubesha akavuga ati narababonye, nubwo yabaga atababonye. Bibaho, abantu bazabikora, ariko we yaragiye abageraho, nubwo ubutumwa atabugaruye ntibwamuturutseho. Ariko Yosefu yari yakiranutse mu rugendo. Ubwa gatatu nasanze yakiranutse, turabisoma mu Itangiriro igice cya 39 uhereye ku murongo wa 4, nubwo wahera ku murongo wa 39. Yosefu yageze kuri bene se, asanga bamugambaniye bashaka kumwica. Simvuga ayo mateka. Babanje kumuta mu mwobo, bageze bamukuramo baramugurisha ku bacuruzi b'Abashimayeli bajaga muri Egiputa bajanye ibicuruzwa byabo, baramugurisha aragenda. Bamugejejeyo no bamugurisha ku mugabo witwa Potifari. Potifari yari umugabo wari uhagarariye ingabo zinda umwami Farawo. Aramugura. Amaze kumugura, Yosefu arakiranuka, akiranukira mu buzima bw'ubucaka, mu buzima bw'uburetwa. Abantu bakera iyo baguraga abantu babaga bafite uburenganzira ku buzima bwabo, kubaho cyangwa gupfa. Nukuvuga ngo imbata ye yari afite uburenganzira bwo kwibeshaho cyangwa bwo kwica. Ubuzima bw'imbata bwabaga mu maboko ya shebuja cyangwa ya nyirabuja, yagombaga kumukoresha icyo ashaka. Ariko kubera umutima wo gukiranuka wabaga muri Yosefu, Yosefu ngakiranukire kwa Potifari, bituma Potifari amwegurira urugo rwiwe rwose, amushinga ibyiwe byose, kandi ngo amare nawe abicunga neza, abikiranukamo. Ndetse ngo Potifari bituma agira umugisha, ibintu byiwe birororoka, amatungo ye yarororoka, ibintu byose bigenda neza. Ngo amugiraho umugisha, amwegurira ibyiwe byose, kuko yari yaramurebyemo umutima mwiza cyane wo gukiranuka. Arakiranuka kugeza igihe yabonye promotion kwa Potifari. Muri iyo promotion rero bivuga ko ari umwana mwiza ufite uburanga bwiza. Umugore wa Potifari ashaka kumukoresha amakosa, ariko kubera gukiranuka kwa Yosefu tibyakunda. Navuze ko gukiranuka ntabwo tugomba gukiranuka gusa kubera ko abantu batureba, ariko tugomba gukiranukira naho abantu batatureba, Imana ireba. Yaramwifuje, yifuza ko bashobora gukora n'icyaha cy'ubusambanyi, ariko Yosefu aranga. Yosefu yaranze, aravuga ngo sinshobora guhemukira databuja Potifari, kubera kuko ibindi byose yarabimbaye keretse wowe kuko umugore we. Icya kabiri, sinshobora guhemukira Imana. Nakora nte ibyo kabampemukiye Imana yanjye. Mwumve ko Yosefu rero yakiranutse ahantu batamuzi, ahatari iwabo, mu mirimo y'uburetwa. Nubwo yari yabonye promotion,
mu bantu wenda badakiranuka arasa nkaho yaragize amahirwe kuvuga ngo umugabo w'umutware cyari ikintu gisa nkaho ari ciza, ariko arakiranuka yanga gukora icyaha kugeza igihe umugore wa Potifari yashatse kumufata ku ngufu, umwana aramunanira kugeza igihe yamugambaniye aramubeshera, umwana aragenda aja mu nzu y'imbohe. Ngo agere mu nzu y'imbohe niho hantu hakane nanone Yosefu akiranuka ahantu habi. Abantu benshi baba mu nzu y'imbohe, abenshi bakunda gufungwa kubera ibyaha bakoze, ariko umuhungu wa Yakobo Yosefu yafunzwe nta cyaha yakoze, yafunzwe arengana, ariko cyane cyane azira gukiranuka. Ageze mu nzu y'imbohe, Bibiliya izivuga ngo ukuboko kw'Imana kwari kuri kumwe nawe, ngo aratona ku murinzi w'imfungwa, umuntu ushinzwe gucunga imfungwa, ngo amugirira icyizere kubera gukiranuka kwiwe muri gereza. Akiranukira no muri gereza bituma bamushinga abandi bafungwa bose arabayobora. Amateka ni maremare sinyasubiramo, kugeza igihe abantu bamwe bavuye muri prison y'abarotora inzozi abasaba kuzamuvugira ku mwami, ntibyakunda, ntibamuvugiye, ariko igihe kigeze kubwo gukiranuka kwe umwami amugirira icyizere. Niho hantu ha gatanu Yosefu yakiranutse. Amaze gukiranuka muri gereza, yararotoye inzozi, ikibazo kiraba y'ubwami, umwami amaze kubura umusobanurira inzozi, bantu babona kwibuka, bamubwira ko muri gereza hari umuhungu w'umuheburayo ushobora kurotora inzozi, baramutumiza araza, arashikara zirotora. Amaze kuzirotora, Bibiliya iravuga ngo Farawo ngo amugirira icyizere, amegurira igihugu cya Egiputa cyose. Abankukiye bavandimwe inshuti mwese, mwumve iki gitangaza kiva imbuto ikomeye yo gukiranuka. Yosefu yavuye kwa se ari umwana mutoya ufite imyaka 17, ari muto. Imyaka yamaze kwa Potifari Bibiliya ntizivuga, ntituzi uko ingana. Imyaka yamaze muri gereza Bibiliya ntizivuga, ntituzi uko ingana. Gusa Bibiliya zivuga imyaka 2 yashize bajya abantu bavuye muri gereza tibamwibuka, baza kumwibuka hashize imyaka 2. Ariko Imana yo mu ijuru iramwibuka, imukura muri gereza, imuvana muri gereza, imwicaza ku ntebe y'ubwami. Umwami amugirira icyizere. Ndahamya neza ko n'ibyo yarashinzwe gucunga umutungo w'igihugu, ubwo gukiranuka yawucunze neza, kuko iyo ataza kuwucunga neza baba barabimukuyemo, ariko nta hamwe biri zitwereka ko Yosefu umwami yigeze amublame cyangwa se amucyaha ngo amubwire ngo ibintu wabicunze nabi. Hari abantu benshi babizira mu gihugu, bakazira kuko bacunze umutungo w'igihugu nabi, bakazira kuko bacunze ibya rubanda nabi. Hari abacunga amafaranga y'abandi nabi bakabizira, hari abacunga umutungo ahantu runaka nabi bakawuzira, hari abacunga ibintu nabi, bacunga ibintu byabashebuja nabi bakabizira. Ariko Yosefu nta hantu bizitwereka ko yigeze abizira kuko yacunze umutungo nabi, yawucunze neza. Arakiranuka, akiranuka mu mutungo yaracunze ukomeye cyane w'igihugu. Reka ekonomi y'igihugu cyose yari mu maboko yiwe, abikiranuka. Ubwa nyuma Yosefu yakiranutse kuri bene se bamugurishije. Abahungu ba Yosefu 10 bagambaniye Yosefu baramugurisha, ngo bamare barabeshe ngo inyamaswa y'inkazi yaramuriye. Bajana amakuru bayashira se. Ise arabyemera kuko nta kindi gihamya yari afite. Amaze kubyemera aramuririra kugeza igihe yahebye. Uretse ko birizivuga ngo bamare yari Yosefu ngo yari yaranze guceceka, ariko yageze aho niyenda araheba, aravuga ngo umwana we yarapfuye. Igihe kigeze kuko isezerano ry'Imana ritazarihera, Yosefu bene se bamuserukaho muri Egiputa, inzara yateye. Baraza arabamenya,
ariko ntiyabibwira inshuro ya mbere. Gusa abaherezi be bari bakeneye barataha, asigara n'umwe muri bo, abatuma mugenzi wabo bazamuzane muri umunawe, baramuzana bamugejeje kwa Yosefu. Bibiri zivuga iyi nkuru ni ndende bukeya, ihera ku gice cya 42 mu gitabo cy'Itangiriro ukageza kuri 45. Ni uzosoma iyo nkuru neza y'ukuntu bene se baje guhaha, ashitse arabamenya, abita intasi, bituma afunga mwene se umwe, ariko batuma ko baje kuzana Benyamini akamubona, baragenda baramuzana, nawe ashaka ko kumufunga, ariko ibyo byose yabikoraga kugira ngo yashakaga inzira yo abibwira ngo bamumenye. Ageze aho ngo ananirwa kwiyumanganya, arabibwira, aravuga ngo ni jewe mwene se Yosefu mwabujije. Mwamara babwira ijambo rikomeye cyane bavandimwe, arababwira ngo ntimwigaye, ntimutonganire mu nzira, ntimwitehe imfane. Ibi ngibi mwakoze ahari n'Imana yabishatse kugira ngo mbabanzirize, kugira ngo nzakize ubugingo bwa mugende ndabababara. Ibyo mwakoze ndabyirengagije. Urebye mu bantu b'iki gihe, mu by'ukuri abantu bashobora gukora igikorwa nk'icyo Yosefu yakoze, sinzi nimba bangana gute, sinzi nimba ari bangahe. Abantu bakakugirira nabi, bakakugurisha, ntacyo bakuziza, ntacyo wabatwaye, muvinda imwe, muvukana, bakakukorera bene ubwo bugome, wamara ukicara ku ntebe ukaba umutware, ugatwara igihugu cyose, ukagira ubushobozi bwo kugira icyo wokwica n'icyo wokiza, wamara ukavuga ngo ndababariye. Sinzi ababikora ko bangana, ni bakeya ndagira muri bino bihe turimo. Barahari sinovuga ngo ntabahari, barahari, ariko ni bake. Ikindi gitangaza Yosefu yakoze, yakiranutse ku muryango wa Potifari. Mube nk'abamfasha gutekereza namwe, Potifari amaze kumenya amakuru ko Yosefu yabaye gutwara, yaramufunze, yaramushize mu nzu y'imbohe, nta suivi, nta gukurikirana urubanza, nta avoka wari wo kumuburanira, nta muntu wari ufite ubushobozi. Agiye kumva mu gitondo rimwe gusa bukeya mu makuru, nimba yarayategereye kuri radiyo, nimba yarayumviye he, nimba yarayibonye gusa bibaye kuko byagenze simbizi, yumva ngo Yosefu yabaye umutware, yabaye minisitiri w'intebe, avuye muri gereza. Nta ruhare yabigizemo ngo amufungure, ahubwo yaragize uruhare rwo kumufunga. Mube nk'abatekereza ibitekerezo bya Potifari. Hari umuntu wigeze asoma igitabo cy'amateka ya Yosefu muri Egiputa, ntabwo nagisomye ariko numvishije umuntu abivugaho, avuga ko Yosefu mu mihango yo kumwimika ngo umwana, yatumije Potifari n'umugore we kugira ngo babane, kandi ngo umwe yicare iburyo undi yicare ibumoso, umwe abe pare undi abe marene. Amakuru abagezeho ngo bagize ubwoba, bagira ngo bagiye kubica. Baraza bafite ubwoba cyane, bicara bazi ngo nukumanikwa, bicara bazi ngo barapfa, bicara bazi ngo nimba babagira imbabazi nukubafunga. Ariko ngo umugore wa Potifari abwira Yosefu ngo umwana wanje Yosefu narabwiye mukembabarira. Yosefu aramubwira ngo naguhamagariye ibintu bibiri, nabahamagaye kubera impamvu zibiri. Impamvu ya mbere nabahamagaye kugira ngo mbababarire ku byaha mwankoreye. Impamvu ya kabiri nabahamagaye ngo mbashimire kubera kuko mwihutishije amasezerano yanjye, kubera ko iyo mutashira mu nzu y'imbohe nopfuye n'umucakara wanyu nkorera ibihembo by'ubucakara, cyangwa nta bihembo mpembwa. Abacakara ntibahembwaga. Arababarira. Kubabarira umuntu wakuhemukiye, kubabarira umuntu wakugiriye nabi, nta kiguzi ubisabye, harimo gukiranuka gukomeye cyane. Yosefu ni urugero rwiza ku bantu benshi, nako ku bantu bose, cyane cyane ndabwira abakristo no gukiranuka. Gukiranuka kwa Yosefu rero kuri muri zijya ngeri twavuze. Yosefu yakiranutse ari kumwe na se, ari kumwe na bene nyina, ari kumwe n'umuryango, akiri umwana utese uri kwa se. Bibi tugira kuko yakundwaga na se cyane, ariko ngo nave kwa se ari mu bucakara arakiranuka, ngo agere muri gereza arakiranuka, ngabo umwana arakiranuka.
hari abantu bazabananirwa gukiranuka kubera kuko bari mu buzima bubi bakitwaza ngo nabakene mpemuke ndamuke ndebe ko nanje ejo bwoca turi mu bihe bibi byo gutwa niko nabyita abantu benshi ko barahemuka nende muri bino bihe bahemuwe n'inzara bahemuwe n'uko imirimo yashize bahemuwe n'uko wenda babuze icyo barya ariko mwumve Yozefu yarakiranutse kandi ari mu bucakara akiranuka ari no mu nzu y'imbohe tasha abantu bazireguza imbere y'Imana. Hari n'abantu bashobora iki gihe kizashira dusubire mu mirimo tuje gukora abantu nibaje mu mirimo wenda udufaranga bari bafite cyangwa imitungo yabo yaragabanutse kubera kuko bayikoresheje cyane badakora nagera mu bintu ashinzwe avuge ngo reka ni sinzi uko nabyita ndebe ko nagaruza yanjye ananirwe gukiranuka kubera kuko yasubiye mu mirimo. Yozefu atwigishe nyamuneka atwigishe gukiranuka Imana. Twaba turi kumwe n'abantu twaba tutari kumwe nabo, twaba turi aho abantu batureba twaba turi aho batatureba, twaba turi aho batuzi n'aho batatuzi, twige gukiranukira Imana. Gukiranuka rero wenda nja kugana ku musozo. Gukiranuka umuntu agomba gukiranuka muri byose. Gukiranuka muri byose nukuvuga gute? Nukuvuga ngo umuntu agomba gukiranuka mu bintu bike cyangwa se bitoya, akanakiranuka mu bintu binini cyangwa se byinshi. Niba ufite inshingano runaka ntoya ahantu runaka zikiranukemo, niba ufite inshingano zikomeye ahantu runaka zikiranukemo, nukuvuga ngo tugukwiye gukiranuka mu bintu byose, mu bintu byose. Yozefu yakiranutse mu bintu byose, natwe tugomba gukiranuka mu bintu byose. Ikindi tugomba gukiranuka aho turi hose. Aho turi hose ni hehe? Nukuvuga tugomba gukiranuka muri situation iyo ari yo yose turimo. Twaba turi mu bihe byiza tugakiranuka, twaba turi mu bihe bibi tugakiranuka, twaba turi mu kaga tugakiranuka, twaba turi mu mudendezo tugakiranuka, twaba turi ahantu dusa n'ababuze uko bagira tugakiranuka, ahantu ahariho hose. Hari abantu bazabanirwa gukiranuka kubera ko baguwe neza, hakaba n'abandi bananirwa kubera ko baguwe nabi, ariko mu bihe byose, mu bintu byari byose tugomba gukiranuka. Twasomye mu byashiro Yohana ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo uzukiranuka uzakiranuke, ngo dore mugiye kubabazwa ibihe 10 muri mu nzu y'imbohe mubabazwa. Ariko Yesu yabwiye itorero ningira mu itorero rya Tuatira araribwira ngo uzakiranuke uzageze kugupfa. Nukuvuga ngo gukiranuka ni ahantu hose muri situation yose turimo ndetse n'ibihe byose. Gukiranuka so kuvuga ngo ni mu gitondo nugeza saa 6 urekera. Ugomba gukiranuka mu gitondo, ugakiranuka ku manywa, ugakiranuka nimugoroba, ugakiranuka uri umusore, ugakiranuka umaze kuba umuntu muzima, ugakiranuka uri umusaza kuzogeza upfuye. Gukiranuka ni continuité, n'urugendo rukomeza rw'umuntu, ubuzima bw'umuntu bwose, agakiranuka kuzogeza apfuye. Nicyo herezo ryo gukiranuka kwacu kwa hano mwisi. Gukiranuka rero Bibiliya ikwita amazina, cyangwa se kugira fonction ni nk'umurimo, kugira imirimo gukora. Iyo usomye mu Baheburayo igice ngira ngo ni mu Efeso igice cya 6 uhereye ku murongo wa 10 hazatugira hejuru y'intwaro tugomba gutwara. Muri izi ntwaro tugomba gutwara, Bibiliya zivuga ngo tugomba gutwara gukiranuka ngo nk'icuma gikingira igituza. Abantu bakunda kuba mu ntambara, ntabwo njyewe nigeze mba mu bintu by'intambara, sinarwanye, sinabaye umusirikare, ariko mpora kuganira n'abasirikare rimwe na rimwe tunababona kandi tuzi n'imirimo bashinzwe.
abasirikare n'abantu bazaje kugamba kandi baba bari expose ku rupfu. Abasirikare b'Abaroma rero kera Pawulo niwe yarebeyeho, niyo bajaga mu ntambara bo barwanaga barwanisha amacumu, barwanisha n'imiheto kugira ngo batamurasa umwambi mu gituza, muziko mu gatuza ariho haba umutima, ni partie sensible cyane ku buzima bw'umuntu. Iyo barashe umuntu mu mutima gukira ni bukeya, benshi baba bahita banapfa. Bamaraga ikintu c'icuma gikomeye cyane ku buryo barasa umwambi kiwinjire mu winjire umukomeretse cyangwa umwici. Arebye ibyo zuma Abaroma bambaraga abigereranya no gukiranuka. Umukristo agomba kwambara gukiranuka, akakwambara imbere yiwe, kuko Satani aturasa imyambi nyinshi cyane kandi akayiturasa mu gatuza agamije kutwica. Ariko ikiza kidukingira kugira ngo iyo myambi ya Satani itatwica ni igihe tuba twambaye gukiranuka, kugira ngo utaraswa na Satani, kugira ngo utaraswa mu ciciro ugapfa, ugatakaza ubuzima bwawe bwa Gikristo, ugatakaza ubugingo bwawe kubera impamvu z'umwambi Satani yakurasha. Uzambare gukiranuka nk'icuma kigukingira. Ni wambara gukiranuka, Satani azakurasa umwambi, ariko uwo mwambi ntacyo uzagutwara. Uzakwa ku cuma gikomeye ugwe hasi, icuma kizagukingira ugwe hasi. Ndahere benshi barayitoraga bamara bakayirashisha n'abanzi babo. Uwo ni umurimo ukomeye gukiranuka kudufasha, uzudufasha kudukingira imyambi Satani aturasa. Hari amasezerano Imana yasezeranije abayikiranukira. Zaburi ya 92:3 Bibiliya ivuga ngo umukiranutsi ngo azashisha nk'umukindo, kandi ngo azashirwa hejuru nk'imyerezi y'i Lebanon. Gukiranuka Imana yasezeranije abakiranutsi, irababwira ngo uzakiranuka azashirwa hejuru. Gushirwa hejuru bundi bisobanura kuzamuka, kuja mu rwego rwo hejuru gucubahiro. Umuntu ushaka icubahiro, umuntu ushaka gushirwa hejuru, umuntu ushaka kumenyekana, umuntu ushaka kuba umuntu ukomeye, umuntu ushaka kubahwa muri community cyangwa muri societe runaka, azakiranukira Imana. Bibiliya yatubwiye ngo umukiranutsi w'Imana ngo azashisha kandi ngo azashirwa hejuru. Amen. Kigiti kirekure cyane. Imyerezi ni ibiti byabaga muri Palestine, byagaza bikura bikaja hejuru cyane, kandi umuntu aturutse hose akakirangiza. Murabizi neza kuko abantu benshi muri kino gihe cyangwa se no mu kindi gihe cyabayeho no mu bihe bizaza nta muntu wanga icubahiro habe n'umwe. Umuntu wese akunda icubahiro, ariko hari abantu baharanira mu buryo bubi, bakaba bakwica abandi kugira ngo baje mu myanya y'icubahiro, bakaba bogirira abandi nabo kugira ngo baje muri ya myanya. Ariko utanduranyije, udakoze ikosa runaka, nta kintu na kimwe cy'ubukozi, nukiranukira Imana, Imana yonyine gusa izakuzamura igushire hejuru abantu bakubone. Yosefu twasomye, Bibiliya itubwiye ko yavuye mu nzu y'imbohe, ntibagiye kumusambira ngo bamukuremo, nta ruswa yatanze, nta kintu na kimwe yigeze avuga, nta muntu wagiye kumuvugira, nta avoka wamuburaniye, kubera gukiranukira Imana gusa. Imana yamukuye mu nzu y'imbohe, iramuzamura, imugira minisitiri w'intebe. Nukiranuka Imana izagushira hejuru. Abakiranutsi bazashisha kandi bazashirwa hejuru nk'imyerezi y'i Lebanon. Imigani 24 umurongo wa 4 hazavuga ngo ushisha bugufi ngo akubaho Uwiteka, ingororano ye ngo nicubahiro n'ubutunzi, ubukire ndetse ngo n'ubugingo buhoraho. Aya ni amasezerano, iri ni isezerano ndari guhaye ndikuye mu ijambo ry'Imana, cyangwa se ijambo ry'Imana rirari guhaye. Nimba ubyizeye ugakiranukira Imana, Imana izaguhemba ubukire, izaguhemba ubutunzi, izaguhemba ubugingo buhoraho. Nta muntu wogira ubutunzi ngo areke kugira icubahiro, nta muntu wogira ubukire ngo areke kugira icubahiro. Iryo ni isezerano rikomeye cyane ry'abakiranutsi. Abakiranutsi bazashirwa hejuru, abakiranutsi bazamuka. Umuhungu witwa Dawudi mwene Yesayi yicishije gufakiranukira Imana, Imana iramuzamura imunyuza kuri bene se abahungu 6 ba Yesayi.
aba yugaragara imbere y'Imana ngo ufite umutima umeze nk'uko Imana ishaka n'abandi benshi ntavuga. Ikindi kandi Imana isezeranya abakiranukira n'ukurindwa, bararinzwe, bari protege. Zaburi ya 34 umurongo wa 20 cyangwa 20 uravuga ngo ibyago n'amakuba z'umukiranutsi ngo ni byinshi cyane, ariko ngo Imana ibimukiza muri byose. Uwiteka mukiza muri byose. Gukiranukira Imana nukugendera muri position yo gutsinda mu ntambara tuba duhuye nazo. Tuba turi munsi y'uburinzi bukomeye bw'Imana isumba byose. Abakiranutsi si ukurindwa gusa mu ntambara, si ukurindwa gusa mu gihe dutewe n'intambara runaka, duterwa n'intambara z'uburyo bwinshi. Ariko haraho nasomye mu Migani igice cya 10 umurongo wa 3 haravuga ngo umukiranutsi ntazicwa n'inzara. Niko na Dawudi yanditse aravuga ngo nari umusore none ndashaje muri 37 muri Zaburi ngo sindabona umukiranutsi asabiriza ibyo kurya cyangwa uruzaro rwiwe. Nari umusore none ndashaje sinigeze mbona umukiranutsi yicwa n'inzara cyangwa uruzaro rwiwe rusabirize. Ayo ni amagambo yo kudufasha kugira ngo dukiranukire Imana. Nukiranukira Imana uzaba uri munsi y'ubushobozi bwayo. Imana izakurinda. Nuzoba uri mu ntambara zikomeye uzarindwa n'ishobora byose. Amakuba n'ibyago n'ibigutera Bibiliya tubwiye ngo Imana izabigukiza uko bingana. Nta muntu wahuye n'amakuba n'ibyago biruta Yosefu yahuye nabyo. Yosefu yahuye n'ibyago bikomeye, yabaye mu gihe cy'amakuba gikomeye, ariko kubera gukiranuka Imana imurindamo byose, irabimukiza byose. Icya gatatu nari nakivuzeho ni hariya mu byashiwe Yohana na impamvuzeho bukeya, havuga ngo uzukiranuka uzakeze kugupfa nanjye nzaguhereza ikamba ry'ubugingo. Bavandimwe nidukiranuka dufite ingororano ku Mana. Dufite ingororano ku Mana, niturwana urugamba rwo gukiranuka tukarutsinda, Imana izatugororera, kandi izatugororera ni kiruta amazu, ni kiruta amafaranga, ni kiruta ifeza n'izahabu, ni kiruta ubutunzi bwo mu isi, nica abantu batagira hano mu isi. Ibindi byose hano mu isi tushobora kubishaka tukabibona, ariko icyo tutapfa kubona gusa ni ubugingo bw'iteka ryose. Abakiranutsi Bibiliya itanze promesse. Yesu yandikira itorero yararibwiye ngo uzukiranuka uzogeze kugupfa nanjye nzaguhereza ikamba ry'ubugingo. Umuntu ukeneye ikamba ry'iteka ry'ubugingo bw'iteka ryose azakiranukira Imana. Muri rino jambo muri itorero gisumurina Yohana yabonye muri ariya matorero 7. Iri torero mu matorero Yohana nako Yesu yashimye cyane, arivugaho ibigwi bikomeye ndetse avuga n'ibyago n'ibibazo bagiye guhura nabyo. Arabwira ngo muri ibyo bibazo uzohura nabyo uzokiranuke, uzogeze kugupfa. Numara gupfa warakiranutse, icyo nzaguhemba ni ikamba ry'ubugingo. Yakobo yaranditse igice cya muri Yakobo ngira ngo igice cya mbere n'umurongo wa 12 haravuga ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza ngo namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo. Muri Timoteyo wa 2 ngira ngo igice cya 4 isomye igice cya 4 muri Timoteyo wa 2 Bibiliya izivuga ngo Paulo yaranditse aravuga ngo narwanye intambara nziza, narinzi ibyo kwizera, kandi ngo narangije urugendo, ibisigaye ngo mbika ibikamba ry'ubugingo iby'umucamanza utabera azampa kuri wa munsi, kandi sinjye nyine ahubwo ngo nibarya bose abategereje kuzayishurwa ku mwana w'Imana. Ndasoje bene data, nsoje mvuga ngo mureke dukiranukire Imana. Bibiliya tubwiye ngo tubanze dukiranuke, tubanze ushaka gukiranuka n'ubwami bw'Imana, ibindi byose tuzazongererwa. Twasomye mu buhanuzi bwa Mika hariya mu gice cya 6 umurongo 8. Mika yabwiye abo yahanuriraga, avugira ijambo aravuga ngo wa mwana w'umuntu, yewe mwana w'umuntu we, yakweretse icyiza icyo ari cyo. Dore icyiza Imana itwereka none,
icyiza Imana itwereka si ibingibi bimeze nk'uburabyo butambuka akanya gatoya. Icyiza Imana itwereka ntabwo ari amahuzu agezweho, imyenda igezweho. Icyiza Imana itwereka si amafaranga menshi. Icyiza Imana itwereka ntabwo ari gukundwa n'abantu cyangwa icubahiro. Icyiza Imana itwereka, iratwereka ikintu kimwe kivuga ngo icyo Uwiteka gushakaho ni iki, ngo ni ugukora ibyo gukiranuka. Icyo ni icya mbere, no gukunda kubabarira. Icya kabiri, ngo no kugendana n'Imana yawe wicisha bugufi. Aya magambo uko ari atatu abanzirizwa n'ijambo rivuga ngo gukora ibyo gukiranuka. Ngiki cy'Imana dushaka si byinshi cyane. Tugende dukiranukira Imana. Nidukiranukira Imana, ibindi byose si ibyacu. Imana yo mu ijuru himbazwe. Ibindi byose si ibyacu. Ibi tureba devoir yacu, inshingano yacu, icyo tugomba gukora, icyo Imana igomba kurangiza mu mitima yacu ikakibona. Igutase nijoro nk'uko Dawudi yabivuze, igusanze uri mu bitotsi, isanze uri wenyine nta wundi muntu uri kumwe, uri mu gihugu batakuzi, uri mu gace batakuzi, uri ahantu abantu batakubona, uri wenyine wiherereye, uri hariya abantu batareba. Imana ni kureba, irebe mu mutima wawe, ibonemo imbuto yo gukiranuka. Nibona gukiranuka muri wowe, ibindi bisigaye ntabwo ari ibyawe, ni iby'Imana. Iby'Imana izagukorera niyo ibizi, ibyo izaguha niyo ibizi, aho izakugeza niyo ihazi. Si wewe devoir yawe gusa ni ugukiranuka. Icyo ushinzwe ni ugukiranuka. Icyo ugomba gukora ni ukwikiranukira gusa. Nukiranukira, aya masezerano ni ayawe, n'andi menshi ndavuze ni ayawe. Uzashyirwa hejuru nk'imyerezi, uzarindwa ufite ubugingo bw'iteka bwose. Imana yo mu ijuru idufashe, Imana iduha imbaraga, umwuka w'Imana adufasha kubasha gukiranuka. Titwo bizushoboza twenyine, kuko turi mu isi y'ibigeragezo. Satani izitugaragaza mu gitondo, ikatugaragaza nimugoroba, ikatugaragaza ibiciye mu nshuti n'abavandimwe, ikatugaragaza iciye mu miryango yacu, ikatugaragaza inyujije mu mirimo dukora, ikatugaragaza inyujije ahantu hose turi, ikatugaragaza inyujije mu bihe tunyuramo. Igihe cyose turi sumi, tuba duhura n'intambara za Satani, cyane cyane ibishaka kurwanya kugira ngo dukiranire. Ariko twihangane, dukomere, dushikame, duhagarare kigabo, twambare gukiranuka nk'icuma gikingira igituza, kugira ngo imyambi ya Satani yose turasa tizagira ikidutwara. Ijambo ry'Imana ridufashe, ijambo ry'Imana ribane natwe twese abaryumvishije barikurikiye, kubw'izina rya Yesu Kristo Umwami. Amen. Murakoze.